Hello my beautiful people, nizere ko mumeze neza, natwe tumeze neza, turashima Imana. N'abatameze neza mwese tukomeje kubasabira kuri Nyagasani mumere neza. Imana iborohereze mu isi niko bigenda. Uyu munsi ibintu biba bimeze neza ugasanga ntibimeze neza. Uyu munsi byabigendeje ugasanga ntibigenda neza, ariko mwese tubifurije kumera neza mu izina rya Yesu. Turagarutse rero ngo tubahe inkuru iri gutraininga y'umugabo witwa Bishop Gafaranga. Ni umugabo benshi mwari muzi, ni umugabo wakoreshaga imbuga nkoranyambaga cyane, aho yakundaga gutumirwa n'ibitangazamakuru bitandukanye, wakundaga kuganiriza abantu ugasanga ko afite amagambo meza y'ubwenge yakubaka. Ariko ubu kano kanya biratandukanye, inkuru iri kumuvugwaho iratandukanye. Ngira ngo murabizi ko mu myaka yashize nimba ari 2023, hagati aho ngaho 2023 cyangwa 2022 simbyibuka, ndakeka aribwo yakoze mariage n'uwo bita Annette Muravu. Inkuru ziratraininga abantu bibaza ati kubera iki mwana w'umukobwa yashaka umudivorce, kubera iki mwana w'umukobwa yashaka umugabo watandukanye n'undi mugore. Abantu ibintu barabivuga cyane, mbese iyi nkuru ariko icyari kiriho nuko bo bemezaga yuko bashakanye kuko bakundana. Icyari kiriho nuko bemeje yuko bashakanye kubera ko ari w'Imana yageneye Gafaranga. Inkuru ziza gutuza, tubona urukundo raryoshye. Mu minsi yashize bari barabyaye, ndetse ubu ngubu bafitanye umwana w'umuhungu. Ubu rero ikiriho nuko Bishop Gafaranga afunzwe, ari mu nzego, yafashwe n'inzego z'umutekano, ari mu maboko ya RIB, aho ashinzwa icyaha cyo kugerageza kwica umugore we ndetse n'irindi hohoterwa rishingiye ku gitsina. Ibyo nibyo byaha Gafaranga kano kanya ari gushinzwa, aho ngo bari batuye i Mayange mu nzu nziza rwose ya etage, ariko Gafaranga ngo akaba yaragerageje kuyigurisha iyo nzu, umugore akabyanga. Ibyo ni bimwe mu bintu byatumye Gafaranga afata umwanzuro wo kuniga umugore we ngo arahwera. Gafaranga we agira ngo yapfuye, ngo yashatse kugurisha iriya nzu babagamo ya etage. Annette arabyanga, aravuga ati ngiye sinshobora kwemera ko tugurisha inzu. Kandi namwe Annette mumwumve nk'umubyeyi, ni gute umuntu w'umubyeyi afite umwana, ni gute ashobora kwemera akagurisha inzu nta handi hantu bari kumwereka aho kujya? Mwumve izo mpungenge z'umuntu w'umubyeyi. Ni gute ushobora kwemera kugurisha batakwereka ati dera handi twamaze kubona turi buhite twishyura? Ibyo bintu birashoboka. Annette mumwumve nk'umuntu w'umubyeyi, impungenge ziwe. Rero ngo Annette abyanze, nibwo Gafaranga ngo bashwanye cyane. Gafaranga aramufata aramuniga, ariko hakaba hari amakuru avuga yuko n'ubundi atari rimwe cyangwa kabiri Gafaranga abwira Annette ko azamwica. Buriya iryo jambo ni ijambo rikomeye cyane. Umuntu iyo yakubwiye ngo azakwica no kubikora aba yabikora. Umuntu iyo yakubwiye ngo nakwica no kukwica aba yabikora. Iki kiba cyatumye abivuga no kubikora yabikora, bishyira mu bikorwa. Umuntu nakubwira ngo nzakwica, uwo muntu ujye umugendera kure, kuko icyo ni ikintu gikomeye aba asohoye mu kanwa ke, kandi no kubikora yabikora nk'uko yabivuze. Rero Gafaranga ngo yahoraga abwira umugore we ko azamwica. Ubwo rero mwayo makimbirane nibwo yamufasha aramuniga, amunize undi arahwera. Mu guhera Gafaranga ngo nibwo yahise asohoka aragenda. Umugore akangutse ahazanzamutse, nibwo yasanze umugabo yagize gute, yagiye. Bitekerezeho nawe, umuntu w'umugabo wawe murara mu buriri bumwe, wakubyaje umwana mwabyaranye, kugira ngo akore ikintu nk'icyo ngicyo, narangiza ahita agenda atabanje kuvuga ati yenda umuntu wanjye nkoze ikosa, nkoze rero yenda ndamunize ntabishaka n'iki, reka mwirukankane kwa muganga. Kugira ngo umuntu akore ikintu nk'icyo ngicyo, ahita agenda abona yuko agusize muri risk imeze gutyo ya danger, ahita agenda. Bigaragaza ko ari ibintu n'ubundi yaragize gute, yaragambiriye. Muravare yarakangutse abonye umugabo nta uhari, muri we ahita atekereza
abona yuko ibyo bintu koko umugabo yamye amubwira kazamwica, abona ko koko bya bintu byari seriye, ahita abona ko amazi atakiri yayandi. Yenda buriya yarabimubwiraga akavuga ati ni umujinya ubimukoresha n'iki, cyane ko ngo n'ubundi ihohoterwa ryari risanzwe ririho, n'ubundi Annette yahohoterwaga, ariko Annette nk'umugore wagiye ugiye kubaka agakingira ikibaba umugabo we, akamuhishira ntashake ko bisohoka ngo bijye hanze, nk'umuntu w'umusitari uzwi, akabona azaba ari kumwica izina cyangwa se nawe abantu bazabifata gute. Rero aho azanzamukiye amaze kumuniga yahwereye ni ugupfa nako yari yamwishe, nibwo Annette yatekereje kabiri, abona ko koko bya bintu wa mugabo ahora amubwira, abona ko koko yabikora, nako yari anazi neza ko yasize abikoze. Nibwo Annette yahise yitabaza inzego z'umutekano, zigira gute, ziramufata agafaranga. Ariko mu by'ukuri n'ubundi amakimbirane yabo ni ibintu byari bisanzwe bizwi aho batuye mu nzego z'umutekano, mu midugudu no mu isibo. N'ubundi bivugwa yuko ngo inzego z'umutekano z'aho batuye zari zimaranye iminsi ikirego cyabo, ikibazo cyabo bari kubyigaho, bariho baragira gute, bariho barabyigaho bashaka n'andi makuru, batohoza n'andi makuru ahagije. Ukibaza ngo Gafaranga mu by'ukuri uyu mwana w'umukobwa ko yamushatse akiri mutoya, ko yamushatse wamaze gutandukana n'undi mugore babanaga, Gafaranga ni muntu nyabaki, ubusi inyamaswa yigendera. Aha niho tuhita tugaruka tukabona ko n'umugore we wa mbere ahubwo yari yaramwishe ahagaze, yari yaramwishe ahagaze. Nimba umuntu akora ibintu nk'ibi ngibi akabwira umuntu ngo nzakwica, ubu se umuntu batamaranye n'imyaka 5, 6, 7, ubu mu by'ukuri n'iki Annette yaba yarakoreye Gafaranga ku buryo cyatuma afata umwanzuro wo kuvuga ngo nzakwica umuntu babyaranye, umuntu bafitanye umwana, ugafata decision yo kwica umugore wakubyariye? Ni igiki? Ni igiki? Ahubwo ni ubugome bumwibereyemo, ahari asanga, kuko ntago wasobanurira abantu ukuntu abantu babiri bose bakunanira cyangwa bakubera babi. Nimba umugore we wa mbere yari mubi, savareke ibyo tubyemere, ariko se n'uyu wa kabiri aje ari mubi ku buryo ugera naho gushaka kumuvutsa ubuzima. Nubwo RIB itaratangaza neza icyatumye Gafaranga afungwa, ariko ibyo ni bimwe mu bintu biri mu kirego cya Gafaranga. Ibyo ni bimwe mu bintu n'ubundi biri mu bigize icyaha Gafaranga yakoze, ariko ikirimo nyamukuru nuko n'ubundi yashatse kwica umugore we, bapfa inzu babamo, ariko bikavugwa ko n'ubundi atari rimwe cyangwa kabiri n'ubundi Gafaranga ahohotera umugore we, atari rimwe cyangwa kabiri n'ubundi Gafaranga ashatse kwica uyu mugore, cyane ko ngo yahoraga amubwira ngo wowe nzakwica, amubwira ngo nzakwica. Urumva umugore ntabwo yabihaye agaciro, amubwira ngo nzakwica, urumva umugore ntabwo yigize, buriya yaravuga ati ni umujinya. Ariko noneho umugore aho yaboneye ko bikomeye, naho yamunize umugore agahwera, Gafaranga agahita asohoka akigendera, nkaho basi yakwitabaje yamufashe ngo yamwirukankane kwa muganga, we yahise afata imodoka arigendera. Bivuze ngo umugambi yari afite yabonaga ugezweho. Umugore azanzamutse nibwo yabonye ko bya bintu noneho umugabo ahora amubwira ngo nzakwica, nibwo yabonye ko nta mikino, nibwo yabonye ko bya bintu biri seriye, ahita afata umwanzuro wo kwitabaza inzego z'umutekano, niko guta muri yombi Gafaranga. Ngayo nguko rero, iyo ni inkuru iri gutrendinga ya Gafaranga. Ibyo ni bimwe mu bigize icyaha yakoreye umugore we, ibyo ni bimwe mu birego ariho araregwa kano kanya. Gafaranga abantu benshi bari bamuzi nka Bishop ubwiriza mu matorero atandukanye, ariko abantu benshi bamumenye hano ku mbuga nkoranyambaga, mu biganiro byo kwa Chita ndetse no mu biganiro byo kwa Sabe. Aho niho hantu abantu benshi twari tumuzi. Yari umugabo rwose ufite amagambo wumva ko yuzuye mu bwenge n'ubuhanga n'ubushishozi, ariko umuntu ni umuntu, isaha n'isaha yagutungura, umuntu ni umuntu, isaha n'isaha yahinduka. Umuntu ni umuntu, kandi umuntu azahora ari umuntu. Abakunzi banjye mwese rero mugomeze kugubwa neza, turagomeza tubagezeho buri update y'ikirego cya Gafaranga, buri uko iza gusohoka turagomeza tubahe amakuru. Bye, ciao.